tugeze ku isaha y'isa 7:54 ha ibintu byari fresh ibintu byari uburyohe things have been good okay twa tukumwe naba n'itsinda ry'abahanzi babita Matrap Kengo hanyuma rero dufite n'undi muhanzi kabisa watuzanye igihangano cye gishya bamwita Fisto Softy ni indirimbo kabisa nziza cyane ari kumwe n'uwitwa Lucky Softy indirimbo yitwa Tidential Money reka nawe mukanyenze tiyumve ubundi rero tukomeze turyoherwe na weekend kabisa hano kuri Radio Icyizere mukigana ma Saturday ikigana rwose ushobora kuba wakamamariza mu bikorwa byawe turababwira tuti muri na minsi turimo ya izimera z'umwaka WhatsApp shop ibafitiye kabisa promotion nziza cyane muhagere bana ni ibintu bisanzwe murabizi neza ko muri WhatsApp shop bafitiye amatelefoni meza cyane mugire rwose ibintu bigende neza cyane ariko tuzamura indirimbo ya Fisto Softy ari kumwe n'uwitwa Lucky Softy indirimbo yitwa ngo Danger Mwari mukanya gato kabisa ibintu bigende neza cyane production Radio. Hey, I love it to money. I love it to music. I wish it on my door. I pray it come a day. It's in your head, baby. I pray it come a day. Yeah. First, with fresh new music. Now. Dangerous money, this is dangerous fire. Dangerous money, this is dangerous money. Dangerous money. First, with fresh new music. Now. Girl, you got it. Sweetie baby, girl you got it. Choza nisa ubini, First, with fresh new music, now. Uyu mwana mureba, namuvanye Kigali, yeah. This is dangerous money. Tu veux être ici, mais...
hanyuma rero tugeze ku isaha y'isa saba n'iminota 59 muri studio za Dikizere. Aha bamwita Fisto Softy ati Danger Man, indirimbo nziza cyane iri mu njyana Afrobeat. Hanyuma rero reka ngire gutya suze abakunzi ba Dikizere bari mu bitwa Olivier Fisto musi twagize umwana na buzukuru kabisa, ntabwo nigeze mbabona ari ukuntu kabisa mwajyaga muca mu gikari, ariko sinzi mushaka kuba muhuze cyane. Asuze umuntu witwa Diane ukorera aho hepfo kabisa muri babano kabisa, bajya twambika neza tukamererwa neza, ndavuga batayeri nyine. Witwa Mahoro Salomo n'abandi mwese muri kumwe aho ngaho kabisa, ndabasuje mumererwe neza cyane. Hanyuma mbifurije umwaka mushya muhire kabisa, uzababere mwiza cyane, uzababere rwirwa ndetse no kubona akazi no kubona amafaranga. Aha nawe ngiye kuvanga imyenda y'abantu izacike mubona akazi, ahubwo abantu bazashaka kudodesha imyenda mishya. Ati na wanga kuramuka, ninde se wakanga kuramuka mukabyarana abantu mu rwari mu bitaro kabisa, ufite indwara ikomeye, afite ikiza ati nzakira, ubuzima bukomeza. Kwibwirukira atije ubuzima nyonga elenge elenge Barcelona. Majyari mashuri bike kugira ngo nabo bazakureba basaze neza ari ibite namwe kabisa afite inararibonye. Amukanya saa 8:20 turasoza ikiganiro cyacu my Saturday the day of trend relax, ikiganiro muri kugezwa nanjye ino saa bimenya success do we now aya magingo Tout est chaud. Reka suze umuntu witwa Cyamatare ari ukunda kuvuga ati elengi. Suze umuntu witwa Venus Tabineza umerewe neza cyane, n'abandi bantu mwese mukora umwuga w'itangazamakuru harimo akakarise kaberuka mumerewe neza cyane. Mbifurije kabisa kumererwa neza musoza umwaka neza. Witwa Kodi Twagira Imana ndasoza timu ngari y'abanyamakuru ba Dikizere, harimo witwa The Professor, witwa Jojo Auguste Desire mu bana mu bintu bijyanye n'amakuru kabisa, bagezaho amakuru hanyuma rero amakuru yagiye avuga muri ino minsi ya none, hari inkuru yaciye ku gihe.com, inkuru yari mu mujyi wa Kigali ahantu bita mu Biryogo muri Gatenga muri Nyarugenge, umusore rero agize gutya agufatira ibinini bita Viagra, ni binini byongera ubushake gukora imibonano mpuzabitsina. Uno musore rero yarabifashe ngo yari amaze iminsi atabonana n'umukunzi we sheriwe, arabati kabisa nka kwitegura afata umuti wongera imbaraga n'ubushake. Ujye umukobwa ageze rero rikarekare akabajya mu nganzo, umukobwa rero si ukumva injyana araririmba araririmba, abaturage barahurura ati ngo kabyara mu muziki uri hehe, rikarekare babanza kugira ngo n'umwana bari guhohotera bafashe ku ngufu, bageze basanga nyine n'umukobwa waririmbaga. Nuko rero hari umuntu witwa Abdul yaravuze ati twe twagize ngo ni umwana uri guhohoterwa turagenda atugiye gutabara, ariko turakomanga umusore yanga gufungura, ariko saje gufungura nyine nyuma. Amaze gufungura rero umusoga arasohoka ati rero mashaka iki njye nta kibazo ufitanye na sheri wanjye, njye sheri wanjye yankoreye umuti neza, yancurangiye ndahimbarwa ndaririmba neza, buriya ni ibyishimo byari byasage by'umuziki w'abakuru ngaho rero. Hanyuma rero nyir'inzu yasaha Priyave cyangwa se iminsi 15 uwo musore ati vano rwose utazagumya kubangamira abaturage
ayo ni inkuru mwajya kugeta tukomu kabisa mukayisangaho uburyo rwose ngo umusore yageze gutya kafata ibinini byongera ubushake uko rimwe none muza bitsina hanyuma rero yamara kubikora bigatuma ateza urusaku mu baturage ndi nkuru rero ni inkuru babaje murace ku kinyamakuru bbc.com akamina.com inkuru uyu mu generale cyangwa se umugaba mukuru umwe mu bagabe bakura akomeye cyane mu gihugu cy'ibihinze bamwita generale Bipin Rawat rero yapfiriye mu mpanuka y'indege mi 17 z'igatanu indege yavaga rwose ku birindiro bikuru by'igisirikare cy'ubuhinde yerekeza mu majyaruguru cyangwa se ku ishuri rikuru rya gisirikare maze ikaza gukora impanuka yageze ahantu mu ishyamba abantu 14 bari bari mu 13 muri bo babura ubuzima harimo n'umugore wa generale Rawat mugiye umwe noneho ari yarari mu bitaro makuru ngo atugiraho nuko nubara aracyari mu bitaro kandi ntabwo amerewe neza bamwita umwami James cyangwa se King James uyu musore rero aherutse gukorera agashya abantu hari mu mujyi wa Kigali agira gutya ajya mu mujyi urumva agenda acurangira abantu bakubitira live abatipe rwose barya live abatipe tereka reka reka barya amafoto barya selfie sinakubwira anako ni umusore uzi ikintu bita business mu gihe yari amaze rwose atuje buriya hari ibyo yigagaho yarimo yitekerezaho neza ati sekondi bakabisa ndi kugenda mva muri kariyeri ya muzika bizagenda bite yanashinze rero urubuga bazajya bacururizaho muziki na wasanga album ye yitwaza na talent ushobora kujya rwose ukaba bakuraho indirimbo z'abahanzi batandukanye nagiye mbona indirimbo za ba Knowless ba Platini n'abandi bagiye batandukanye kinya kagiho elengi elengi ubyine usoza umwaka w'iri umugati wa hehe kwa Sevena aha kwa Bernari aha kwa Bernari kabisa ugende baguha umugati